Reka turebereye hamwe aya matsinda yombi hagati se ya Moriox Kids ndetse na Sherrie Silver Foundation, niyihe irenze cyangwa se niyihe ikurikirwa cyane tugendeye ku byo tubona, tugendeye ku bigaragara? Reka tuve mu magambo tuje mu bikorwa, tumenye ngo se iyi mari Moriox Kids irarenze cyangwa se ikurikirwa n'abantu bangahe ku mbuga nkoranyambaga bagenda banyuzaho ibi bihangano byabo, cyangwa se Sherrie Silver Foundation se iyo bimeze bite? Sherrie Silver Foundation nayo mumenye ko ifasha abana bakiri bato, ndetse na Moriox Kids ifata abana bakiri bato bafite impano bakabasha kuba baba azamura. Twagiye kuri Sherrie Silver Foundation ku rukuta rwabo rwa TikTok, bakurikirwa n'257,100, ndetse ko bafite like 2.7 million. Urabona ko ari abantu benshi cyane ku rukuta rwabo rero rwa TikTok, bakurikirwa n'abantu benshi cyane. Rero tugiye kubasha kuba twamenya buri kimwe cyose, imbuga zabo zose. Moriox Kids zo ikurikirwa na 1.4M, ikaba ifite like 22.2M, ubwo ni miliyoni nizo zibakurikira. Ubwo rero izo ni aba followers 1,400,000, bakaba bafite like 22.2 million, bakaba bafollowinga cyangwa se bakurikira bo 39. Iyo ni Moriox Kids. Reka tubashe kuba twamenya ngo hagati y'aba bombi, tuvuye mu bintu byo kuvuga ati se bakora ibi ngibi, reka tuje mu bikorwa bagiye bakora byagiye bigaragarira Abanyarwanda n'uburyo abantu babikunda muri rusange. Twagiye ku rukuta rwabo rwa Sherrie Silver Foundation, tumenye ngo kuri YouTube channel yabo bakurikirwa n'abantu bangahe, dore ko bakurikirwa n'abantu 969K, ubwo ni 969,000, bakaba bafiteho video 146, dore ko mbibutsa ko Sherrie Silver ifasha abana bakiri batoya bafite impano zigiye zitandukanye bakabasha kuba babazamura. Moriox Kids, mbabwira ko ku rukuta rwabo rwa YouTube channel bafite 42,426, bakaba bafiteho 3.3 million bya video bashizeho. Babwira ko izi video ari nyinshi cyane, urabona ko naho bahuriye n'aba ngaba ba Sherrie Silver Foundation. Urabona ko ari ibintu bimeze neza hano, nabo bafasha abana bakiri batoya. Twakomeje rero, reka tuze kugera ku rukuta rwabo rwa Facebook page, dore ko bafite 3.7 million, ubwo ni 3,700,000 by'aba followers, bakaba bakurikira 11, bakaba bafiteho post 4.9 million. Rero twakomeje, Sherrie Silver yo ifite kuri Facebook page yabo ifite 179,000 by'aba followers, bakaba bakurikira 0, bakaba bafiteho post 372. Reka dukomeze. Sherrie Silver Foundation, mbabwira ko bashije kuba yahura n'uwo bita Davido, bakabasha kuba bakorana, baperformingana muri BK Arena. Reka dukomeze tumenye ngo kuri Instagram Moriox Kids ifiteho aba followers 365,000, bakaba bafiteho post 1,948, bakaba bakurikira abantu 490 bose. Iyo rero ni Moriox Kids, aba bose bayikurikirana, aba followers bose ifite. Dore ko Moriox Kids igenda ifasha abana bakiri bato. Mbabwira ko Danny Dollar we yabashije kuba yavamo, akabasha kuba yajya gukora ibye ku ruhande, dore ko bamubwiraga ko agomba kwiga akanga. Reka tumashe kuba twamenya ati se aba babyinnyi bombi mubona bimeze bite? Reka tubashe kuba twamenya ati se bitewe n'urutonde tubonye, ni bande baba barenze, ni bande bafite ababakurikirana benshi? Reka nawe wakurikiranye iki kiganiro ubashe kuba wabigiramo uruhare, umentioninge cyangwa se wandike waba wahize abandi hano muri comment, ivuga ati aba nibo babaye aba mbere. Rero nshuti, twakomeje kubona mu kiganiro nk'uko nimba utarakora subscribe, yikore kugira ngo ibindi biganiro byiza tuza tubagezaho bizabageraho ku gihe. Mwari kumwe na Benjamin, ndabashimiye, Imana ibarinde, ndabakunda cyane. Ciao ciao.